Mlaoneza. Yari sanze gutyo ese ubundi yakuza ate kugira ngo twumve aho kibazo gishobora kuba cyarahiye kuvuga ngo uriya mwana yakuze nitwa Kalisa Ernest ni papa w'umwana yitwa Nibingirwa Eric ubwo yakuze rwose afite tragiteri zikase kuko njyewe aho nabihereye nagiye kubona mbona hari igihe bajyaga bazana ahangaha mu myitozo yo kwerekana intuza bariya abantu baca mu magurudumu n'iki umwana yari umunyeshuri umwana atangira kujya muri abo bantu naho atangira kugenda muri abo bantu aca mu kagurudumu kari bacana mu muriro bakagurukamo nabo bakagurukamo bimwe bita bakurubate ubwo umwana akura muri ibyo bintu amahinga nziza we nta muri yo ngasanga umwana narandinze nuko amaze gukurira rero nibwo rwose nabonye nsanga umwana namureba nkasanga reka da nsanga se umwana uri hasa ubona gasa bimeze sibyizo siporo yakoraga ikindi se ubwo nta kindi izo siporo yarazikoraga ariko njye nkabona zinteye ubwoba yakoraga kidasanzwe yarazifashishaga ahohotera abantu oya nta muntu yigeze akubita muri ubwo buryo sibyo njyewe gusa waje kuza kugirana ikibazo nabo na nyina umwana akaba yari ari mu gikari tukigirana ikibazo nyir'umugore ahangaha nuko ubwo njya kumva numva umwana yanantemye rwose muri make tera umuhoro ngo izindi ndoto habaye nk'akantu ko kutumvikana mu rugo ujya kumva wumva umwana yagutemye arengeranye umwana baramufunze icyo gihe na nyina barabafunga babajyana kuri ribu igikomero bagiye kumanura ribu yari yaraje ni polisi y'igikomero biba ngombwa yuko njya kubasaba imbabazi baratani nta kuri nabigenza kubafunga si wo muti barataha turaza tubona aho ngaho umwana ubu akomeza gushaka amafaranga y'abaza Kigali icyo gihe yagutema yari afite nk'imyaka ingahe yari afite imyaka 15 urumva yakiri muto baravuze bati ariko ubu apfuye afite imyaka ingahe 26 yari afite umugore n'umwana nuko abaye baramufungura akomeza kujya kwishakira udufaranga i Kigali agenda ari uwuhe se yagiye ari umuntu ki muri Kigali yagiye ibyo yakoraga akazi ngo kariya k'ubukarani apakira imodoka arya mu mujyi ruguru akajya ataha yakodeshaga inzu akabayo hanyuma yataha ariko akaza mu muryango we ukabona nta kibazo hanyuma se hari amakuru twumvise ngo yigeze kurwara mu mutwe ibyo byo byaje ryari yari afite imyaka ingahe ubwo nagiye kubona mbona umwana araje abantu bakoreraga i Kigali barampamagara bati bigeze bitemuze ku muhungu wawe twamubuze bati kandi mu kazi batamaze iminsi tubona yarahindutse bati tukabona umuntu arebye nabi rwose bati yamwica bati kurana nawe no kwiyingisira ugatwaza bukeya nuko ubwo rero nibwo yaje kuza kuba ahangaha iwe ibintu tubona ibintu pe umwana tubona doroge mu mutwe tubona umwana wawe musazi birarangiye biba ngombwa ko tumujyana kumuvuza indera yari afite imyaka ingahe namujyanye amaze kuba mukuru namujyanye amaze gushaka umugore rwose ni mu myaka ibiri iri imbere niba atari itatu
Nukuvuga ngo kuva vuye indera yaramaze nk'imyaka ingahe ibiri cyangwa yaramaze nk'imyaka ibiri akize n'ubu bwo yabaga Kigali muri iyi minsi rero yamaze nk'ibyumweru bibiri abinanga havu ngo akazi karahagaze nuko ubwo ayo marirwa yaje kuba yaramaze iminsi abihariyo abibona umugore wese imibandire ye n'umugore we ubane we n'umugore bari babanye gutewe n'umugore we imibandire y'umugore n'umugabo se kimenywa n'abantu babana mu rugo umugore ko nabonaga baho ngaho abiwe nkabona nta kibazo amakimbirane ntayo amakimbirane nabonaga ntayo nabonaga hanyuma rero mimo byerekeza kuri uru rupfu kuri izi mpfu z'uwo yishe ndetse n'urwe twumvisemo ibintu ngo gufatanya ibijumba kwamburana duha iyo stori ukuntu yari imeze iyo stori mfite umurima epfuye hasi hariya ku mazi umugore wanjye yabwiye uriya mugabo nyakwigendera n'umugore we ati mfite ubutaka ati none kugeza ubu ngubu usaze nkwerekana uzenga ku mazi zitabiri ibijumba nibyira tuzajya tubigabana tujye gukura umwe afata ibasi niwe afata indi ubwo rero ngo ubwo buryo bagiye gukura ibijumba sinari nahari ubwo ukuntu baje kujya ku gutemana rwose nanjye sinari mpari sinabigusobanurira wabyumvishe gute nabyumvishe ko bagiye kugabana ibijumba umwe asanga y'undi ubwo nuko nanjye rwose muri makeya ntabwo nari mpari ngo mbi nabihagazeho mvuge ngo nabisobanura ariko hajemo n'igihumbi twumvise ngo nyakwigendera yarabereyemo uyu wishwe nyine yarabereyemo nanjye ayo makuru iby'icyo gihumbi nacyumvishe ndimo kwahira ubwatsi bw'inka urabyumva ariko wumva ni ikintu cyoroshye kamera numvaga rwose igihe numvaga ari ikintu igihumbi cyakwicy'umuntu reka nuko nuko rero bagiye gukora ibyo bijumbi ukuntu byagenze cyabarwa n'umuntu wenda wari uhari sinari mpari nagira ngo ngire ne urumva yego ni ukuvuga ngo rero umuryango wawe wahemukiye umuryango ku rundi ruhande ubwo niko bigaragara none uriya mwana yakoze rwose amakosa mwabyakiriye mute mukimara kumva rero umwana wanyu akoze ibyo ngibyo abantu barahuruye inzego z'imitekano zose zirahurura nuko bibaho ngombwa kugira ngo bibwire bati sohoka sohoka inzego z'umutekano ziramwinginga ngo zaramwinginze ahangaha umwana aranga ati wapi urumva barariba rero bavuga bati rero umuntu wamaze kwica umuntu ku manywa y'ihangu iyi saha ntabwo twamusiga ahangaha ngo bikundi nubwo yanze gukingura ariko byanga bikunda turamukuramo urumva nkareka papa w'uyu mugabo wishe umuntu kuri wowe urumva bitaguteye ipfunwe wowe ntapfumwe kubera yuko rwose njye umuntu ukumbwira ngo umuntu yamenye amaraso y'umuntu ntabwo ibyo ngibyo rwose ntabwo nabishyigikira iyigendere nta kintu cyiza n'ubundi rwose ubona bamuteze nawe ibyo yakoze byarakubabaje ibyo umuhungu wawe yakoze byarakubabaje byarambabaje nyine wese ubwo urumva ari byiza urumva ari byiza ho ntabwo ari byiza kwica umuntu umutemaguye ku mafaranga rwose ntabwo ari byo niba nawe yarigeze agutema yaramenye nanjye umuntu n'undi amutemye numva ko n'ubundi n'ibintu yari asanzwe akora ntarese ubu ngubu ngiye ntiyariko za ubu niba yarafashe umuhoro akanemarize kuko numva yarakoze byiza ntabwo rero nashyigikira ko umuntu yica undi rwose nagende nta cyiza cyabaye yakoze icyo wabwira uyu muryango w'ababuze uwabo haruguru umuturanyi mwari musanzwe munafitanye imikoranire rega ishingiye ku buhinzi
nta kibazo rwose nayifitanye nabo nibihangane wakoze icyaha nawe yajyanye nacyo twese tugomba kwihanganirana tukabana amahoro nk'uko byabisanzwe kuko ntawe wateguye iki kintu kuba cyakorwa hagati yanjye nabo urabasaba imbabazi mu izina ry'umuryango rwose none se ko nta urumva ko rwose ngiye ku bwanjye iki kintu simva ko nagitekereje cyangwa se ngo uriya mwana wagiye gukora ariya mahano ni umugabo yubakiye urumva ko rero rwose ku bwanjye ndavuga nti tugomba kubana amahoro uko bisanzwe mu muryango nyarwanda kuko ibyabaye nta ruhare bifitemo rwose nicyo abwira umuryango buriya mugabo umuhungu wawe yishe umuryango nuko nawubwira ko rwose ibyabaye uwo wabikoze yajyanye nabyo ubwo tugomba kubana amahoro mwese muzehe hari ikibazo nanone kinje mu mutwe ariko nanone gikomotse ku byo numviye hano ubwo twari mu nteko ejo bundi numvise amakuru avuga ko wishwe ari uwo muryango warokotse jenoside yakorewe abatutsi ndetse n'uwishe nawe akaba ari uwo muryango w'abatarahigwaga bashaka kubihuza bamwe mu matamatama wowe wababwira iki mbwira ababifata gutyo ko wishwe uriya muhungu wishwe nuko izina ntabwo ndimo kuryibuka neza akomoka mu muryango w'abakorerwaga jenoside w'abakorewe jenoside noneho umuhungu wawe nawe akaba akomoka mu muryango w'abatarahigwaga bababwira iki bavuga gutyo ababihuza gutyo abihuza rero oya bibihuza yego kuba batabihuza uravuze uti bibihuza ntaho bihurira oya aya mateka turimo ni ukuvuga ngo turi mu gihugu cy'ubumwe kuko amoko ntago akirimo turi abanyarwanda rwose ibintu by'amoko isaha ntago ntago ari byo biriho turi abanyarwanda ubwo rero ndumva niba turi abanyarwanda tugomba kubaka igihugu cyacu mu buryo bw'abanyarwanda ibyo ngibyo by'amoko byajyanye n'igihe cyabyo turi muri leta y'ubumwe tugomba kubana amahoro ahasigaye ubundi ngiye nababwiye ko nta kintu bariya abantu kibimba tekerezaho nanjye ntago ntiyazagira untekerezaho ikintu kibi tugomba kuba muri sosiyete nyarwanda y'ubumwe.